Ngera ku nkuru zimwe nasomye mu gitabo cyitwa ngo ni Amasengesho, cyanditswe na Dogiteri Rice. Yanditse inkuru z'umukobwa umwe. Uwo mukobwa ngo yasabye Imana ngo izomuhereze umufiancé ukijijwe. Ngo araguma arayititiriza, ngo Imana iramwemerera, iravuga ngo nzaguhereza umufiancé ukijijwe ariwe muzashakana. Bukeye ngo hiperezanta umuhungu ukora muri garaje yahariya muri Amerika. Ngo ariko uwo muhungu ntiyari akijijwe. Ngo uwo mukobwa abaza Imana ngo se w'Amana we, wangiriye ihe nama uyu ko ari we waje kandi akaba adakijijwe, kandi naragusabye ngo uzampe umugabo ukijijwe? Ngo Imana iramubwira ngo mwemere kuko wantitirije, ngo mwemere, ngo ariko garantie nguhaye ngo nuko atazafata arakizwa. Amen. Uwo mukobwa ngo arabyandika, abyandika ku nkomanizo z'umutima. Ngo aramwemera, bakora fiançailles, bakora na mariage. Bamaranye umwaka umwe gusa, ngo uwo muhungu ararwara. Ngo arwaye, madamu amujyana mu bitaro, ngo harara amajoro 3 gusa, ngo arapfa. Amaze gupfa, ngo abaganga baza kubwira wa mukobwa. Ayo ni amakuru y'inoka atariho ivumbi. Ayo mpamvu abwira ni inkuru, ni inoka. Muza mureka tuvuge amakuru y'inoka, ya tubabwire ibintu bibisi cyane, amakuru mabisi mabisi, honyi honyi, amakuru afatika atarayicuka. Ngo amaze gupfa, abaganga babwira wa mukobwa ngo umugabo wawe yapfuye. Ngo arababwira ngo nta kibazo, ngo mumpereze amasaha 12, ngo 12 ngo marane n'umubiri wiwe cyangwa umurambo wiwe. Nyuma y'amasaha 12 ngo muze mumushingure, ndabahanguye. Ngo baramubwira ngo twobimwangira, ngo yohahamuka, yohungabana, ngo tumwemerere. Araza gukora iki mu masaha 12 se, umugabo uko yapfuye? Bari batangiye kuvuga ngo ibyo twigize, ibyo abarokore bigize banajuwa. Uwo mukobwa ngo arapfukama, ngo abwire Imana ngo wamana we, ngo kuva mbayeho sindabona umuntu wapfuye wazutse, ariko gusa kandi singiye kugusaba ngo azuke kuko sindabona uwazutse, ngo ariko ngiye kugusaba ikintu kimwe gusa, ngo ngiye kukubaza ngo ese ko naherutse utazubesha, ngo none ingeso yo kubesha wayitangiye ryari? Haleluya! Ko naherutse utazubesha, igihe duherukana nawe ngo ntiwageze ubesha. Imana ishimwe! Haleluya! Asromelarie. N'Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Aravuga ngo singiye kugusaba ngo umuzure kuko sindabona uwazutse, ariko ndakubaza unsubize, kandi nihaye amasaha 12, kandi ayo masaha 12 nutavuga, njyewe nawe haraca uwambaye. Ndagira ngo nkubaze ngo si ingeso yo kubesha wayitangiye ryari? Kubesha byatangiye ryari ko naherutse utazubesha? Isaha imwe irashira, iya kabiri irashira, iya gatatu, kugeza saa 4, saa 5, saa 6, ngo bigere ku isaha ya 12, ariyo saha yahaye abaganga. Ngo agire cyangwa abona umugabo wiwe arahumuye, arareba, ngo arebe, ngo abaze umudamu wiwe ngo saha turi ni hehe? Ngo aramubwira ngo turi kwa muganga. Ngo se byagenze gute? Aramubwira ngo wari wapfuye. Haleluya! Imana ishimwe! Hallelujah. Ngo araza, ngo abwira abaganga ngo nimuze mudusezerere. Baramubaza ngo ese tugusezerere nande? Njyewe n'umugabo wanje. Umugabo wawe wapfuye tugusezere mwembi? Aravuga ngo nimuze murebe ibyo Imana yakoze. Haleluya! Imana ishimwe! Imirimo y'Imana irakomeye. N'Imana iteye ubwoba, n'Imana nyamana, n'Imana itari bayari, n'Imana itari nyabingi, n'Imana itari nyangombe, n'Imana itari nyamurima, n'Imana itari Dagoni. Treme de foria siroga. Tanglam na kilari vondre. Mbaraga z'Imana. Hallelujah. Muze mureka tubwire abantu Imana ikora ibifatika. Imana itari ya Shera, Imana itari Dagoni, Tita osafe. Imana itari nyamuririma, Meganike Imana desoa. itari kimbirigiti. Costa kesova. Haleluya! Hallelujah. Aravuga ngo turatahana n'umugabo wanjye. Baravuga ngo umuntu yabaye ndamudodoye, byarangiye, ngo nimuze tuje kureba. Bashorera n'abaganga umunani, ngo bashike mu muryango, ngo basanga wa muhungu aricaye. Baravuga ngo usigara inyuma kinge, dukizwe nayo twameze, ni umuzimu, ni dayimoni. Twe turabona umuntu wapfuye wazutse, uyu ni dayimoni, dukizwe n'amaguru. Amaze ngo habaho kwirukanka, barirukanka, barashendeka, bakaza bavuga ngo usigara inyuma nuko urwiwe uwo dayimoni afata, bakaza bavuga ngo ni dayimoni. Iyo Imana yakoze ibintu, iyo Imana yitamuruye, iyo Imana yagaragaye, abantu bazavuga ngo asa nibyo, abandi ngo sibyo, abandi ngo birasa nabyo. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana yakoze. Formera Ni ibice 12 n'umurongo wa mbere, turangize umurongo wa kabiri. Haravuga ngo: "Nuko bene Data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima, byera, bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose." Amen. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi menshi. Hallelujah, hallelujah. Dushimiye Imana, Ise w'Umwami wacu Yesu Kirisito, watwemereye, waduciriye inzira, tukabasha kugera hano kuri uyu musozi, muri iki kibanza, muri uyu mwanya kandi muri uyu mugoroba. Haleluya. Hallelujah. Ndabizi neza yuko ibi ngibi byari muri gahunda y'Imana. Mvuze ngo isi itararemwa, kuko ijambo ry'Imana ritubwira, Pawulo yandikiye Abaefeso igice cya mbere n'umurongo wa gatatu, aravuga ngo: "Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito, ariyo Se, ngo nishimwe kuko yaduhereye muri Yesu imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru." Hallelujah. Aravuga ngo kuko yabigambiriye kera isi itararemwa. Ndatekereza ko uyu mugoroba Imana yawugambiriye isi itararemwa. Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. Uyu mugoroba, uyu mwanya, ndabizi ko byari muri archives z'Imana, byari mu muteguro w'Imana iyi si duhagazeho itararemwa. Hallelujah. Imuhengeri hatarabaho, Yego. Ibuziba hatarabaho, ikasikazi n'ikusi hatarabaho, Hallelujah. iburasirazuba n'iburengerazuba hatarabaho. Yego. Haleluya. Hatukuke. Inyanja n'ibizituyemo bitarabaho, Ndio. imisozi n'ibiyituyemo bitarabaho, Yego. amashamba n'ibiyatuyemo bitarabaho, Joseph. uyu mugoroba Imana yari iwuzi. Yego. Hallelujah. Guterana kwacu ntabwo Imana byayiciye muri humwe. Yego. Imana ntizayikanga. Ndio. Imana ntizishituka. Yego. Imana ihimbazwe cyane. Imana ntizivangirwa. Ndio. Imana ntizicanganyikirwa. Hallelujah. Imana ntizibura yicira nayimira. Hallelujah. Imana ntizivuga ngo ibi ngibi sinamenye uko byagenze. Imana ishimwe. Iki gitaramo cyari mu muteguro. Okay. Bri. Iki gitaramo cyari mu mugambi w'Imana. Yego. Imana ntigira umujyanama Yego. worinda kuyigira inama ngo ayihuhire mu matwi. Hallelujah. Imana ntawo yiduteranyaho. Ndio. Imana ishimwe. Ntawo yibwira ngo twange uriya, nta n'uwo yibwira amabwire. Imana ntizigira amabwire ngo umuntu ayiheze amakuru kuri kanaka ngo ayibwire ngo ni uku byagenze. Shwi, haleluya! Ubwenge, Imana ngo ni Imana kandi ikibera umujyanama wayo, ikibera conseiller. Uko niko Imana izikora, niyo mikorere y'Imana. Imana ishimwe. Iyo niyo administration y'Imana. Ubwenge bw'uwari kuyibera conseiller, Imana ngo yarabuzanye nabwo, ibwibitseho, ibwishiraho. Rero ngo izibe Imana kandi ikibera conseiller wayo. Kita Carme Devo. Haleluya. Atukuzwe. Treme des envolangandi avolime asandagirato. Imana ntizicanganyikirwa. Yego. Nuko ibayeho, papa. Yego. Nuko imeze, nuko iteye. Yego. Kumbe ndivyo ulivyo. Tizicanganyikirwa, tizishirwa chini ya ulinzi, tisobaganyirizwa, ticuragurirwa. Ntawotema ikiraro ngo Imana izabura inyura, ntibibaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibyo biba iwanyu, ariko ku Mana ntibibaho. Imana ihimbazwe. Ibyo bibaho utuye, ku Mana ntibibaho. Haleluya. Ni Imana yikukiye, ni Imana yihagije. Imana ngo irigenga, ngo ni autonome. Imana ni indépendant. Imana ntizivugirwamo. Hallelujah. Imana ntizicanganyikirwa. Haleluya. Imana nyamana yari ibizi ko uyu munsi, uyu munsi, Imana ihimbazwe. Haleluya, Kotava. nubwo imvura yari kugwa, nubwo imivu yari gutemba, imiyaga igahuha, imitingito ikaba, ibirunga bikaruka, nubwo byari kugenda gute, nta kiyikoma mu nkokora. Hallelujah. Nuko iteye, nuko ibayeho. Hallelujah. Nta n'igishobora ngo guhayarisha imigambi yayo. Icyo Imana yateguye gukora uyu munsi, nta zindi mbaraga zogisibza, ntizibaho, ntazo tuzi. Imana Ntaho ihimbaza. twazumvishije. Imana. Ntazo zibaho, ntitunazitegereje. Haleluya. Priseve. Lekete voga. Ainazo. Wasimeona. Gride sofe large. Tongela ya zambela ya pana. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Tunga ya sivila garmela drone. Imana ihimbazwe cyane. Tuvuze ngo iki gitaramo Imana yagiteguye isi itararemwa, si amakabya nkuru, si no kubifatira, si no gushusha inkuru. Ayo ni amakuru atariho ivumbi. Niko bimeze kabisa. Yuko Imana yari ibizi. Pasite Dawidi yaravuze ngo: "Warandondoye uramenya, ngo uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye." Ijambo ritaha. Uko iyo nkweto wambaye, Imana irabizi ngo ni iya mirongo ingahe na kangahe, habe n'izo sogisi wambaye, Imana irabizi. Calcul mental y'Imana itiriwe ishakisha inabaririza ngo ibaze abaturanyi babo. Dawidi aravuga ngo: "Warandondoye uramenya, ngo uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, ngo uzi imivugire yanjye n'imiryamire yanjye," ngo ndetse ngo n'iyo ijambo ritaragera ku rurimi rwanjye, Uba warimenye. ngo uzuba warimenye kera. Imbaraga z'Imana. Aravuga ngo: "Umenyera kuri byo nibwira." Ndetse aravuga ngo: "Najya hehe ngahunga umwuka w'Uwiteka?" Nawe. Ngo: "Niende wapi ili nikimbie uso wa Bwana? Nijapo kwenda huko kwenye vilindi vya maji, mkono wa Mungu waweza kunitosha." Atukuke. Ngo nubwo natumbagira nk'igisiga, uwo ni Dawidi, ngo hagati y'inyenyeri nkahashira icyari cyanjye, kandi mpaye mvuga ngo ndaguhunze, aravuga ngo mba nakwishiriye, mba nakwigemuriye, mba nagiye iwanyu, mba nakwisheguye. Haleluya, Imana ishimwe, nuko Imana iteye. Sifa. No, what? Kipapana. Ri. Tanso vegene ate. Yari ibizi. Yari ibizi. Ntabwo Imana iravuga ngo amazi yarenze inkombe. Nipi. Nta nubwo Imana iravuga ngo biracitse. Oya. Bigenze. Mungu ni yule yule. Nta nabo bavuga ngo duteme ikiraro ngo turebe aho Imana inyura. Barayishihimbirije, barayishasharije, duteme ikiraro turebe aho inyura, ibyo nabyo ntibibaho. Nta nabo bavuga ngo basobaganyirize imigambi yayo. Ni uko Imana ibayeho, iba mu mbaraga zayo. Hallelujah. Ngo intebe yayo iba mu mashimwe y'ubwoko bwayo. Imbaraga zisumba byose. Haleluya! Imana yicaye, Imana hiba administration y'Imana, imikorere y'Imana, système y'Imana. Ngo Imana iba mu mashimwe y'ubwoko bwayo. Uko twaba dushima Imana, ngo intebe y'Imana, oreiller y'Imana, ikuse y'Imana, ngo iba mu mashimwe y'ubwoko bwayo. Imbaraga z'Imana. Haleluya. Hallelujah. Imana ishimwe. Zaburi 84 iravuga ngo: "Hahiriwe ababa mu nzu yawe, Mana, ngo babasha kugushima ubudasiba," ngo hahirwa abagira mu mitima yabo inzira zigana i Siyoni. Iyo banyuze. Abo bantu ngo iyo banyuze mu gikorwa Carmel. ahantu h'amasoko, Traitement de changement des eaux. bagwiza imbaraga. Kita. Paila sikasyo. Tuwasamuriwa. Mwami Imana yawe. Haleluya. Kita. Carme de Chen Maria Fo. Défense ya Sanse la. Kulungu ya Samla. Imana ni Imana nyamana. Ntawayigize Imana. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Mungu hazoeleki. Ntizimenyerwa n'inyamurahirwa, ntizimenyerwa. Ndio. Haleluya. Haleluya. Nta nyirandabizi uyibaho ubaho. Ntawovuga ngo azi inzira zayo n'imigambi yayo. Nta n'uwobwira abandi ngo ni ukubiza bigenda. Atofariga. Imikorere y'Imana irahambaye. Haleluya. Imikorere y'Imana iteye ubwoba. Haleluya. Haleluya. Paila sikasio. Carme defo. Lunga lunga ya samnangila ifaina. Imana ishimwe, Imana iteye ubwoba. Imirimo yayo iratangaje. Inkuru zayo ziratangaje. Imirimo gukora kw'Imana guteye ubwoba. Imana ishimwe. Papa. Arveri asrogaina tra. Travaya somela ego. Nunga nunga ya samnangila. Imana iratangaje. Irahebuje. Umve la garme des tango ya Uzoza utangara gusa, naho ubundi inzira zayo ntiwazimenya. Muze uzoza utangazwa n'ibyihayikora, ibigwi byayo n'amateka yayo n'inkuru zayo n'imirimo yayo. Uzoza utangara gusa, uzoza utangara. Ubundi ngo Imana izikora igitangaza, ngo igategereza ko dutangara, ngo yabona tutatangaye, ngo igatangazwa nuko tutatangaye. Naho ubundi imirimo yayo yagombye kudutangaza, kuko imirimo yayo iteye ubwoba. Uri Imana iteye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigenda n'ibendera. Imirimo yawe irakomeye. Volume assemble la garmelarie. Atukuke jemadari. Haleluya. Haleluya. Naje mpa ntekereza imirimo y'Imana ndi mu modoka, ndatekereza ngera ku nkuru zimwe nasomye mu gitabo cyitwa ngo ni amasengesho, cyanditswe na Dogiteri Rice. Yanditse inkuru z'umukobwa umwe. Uwo mukobwa ngo yasabye Imana ngo izomuhereze umufiancé ukijijwe, ngo araguma arayititiriza, ngo Imana iramwemerera, iravuga ngo nzaguhereza umufiancé ukijijwe ariwe muzashakana. Bukeye ngo hiperezanta umuhungu ukora muri garaje yahariya muri Amerika, ngo ariko uwo muhungu ntiyarakijijwe. Ngo umukobwa abaza Imana ngo: "Se w'Amana we, wangiriye ihe nama uyu ko ari we waje kandi akaba adakijijwe, kandi naragusabye ngo uzampe umugabo ukijijwe?" Ngo Imana iramubwira ngo: "Mwemere kuko wantitirije." Ngo mwemere, ngo ariko garantie nguhaye ngo nuko atazafata arakizwa. Uwo mukobwa ngo arabyandika, abyandika ku nkomanizo z'umutima, ngo aramwemera, bakora fiançailles, bakora na mariage. Bamaranye umwaka umwe gusa, ngo uwo muhungu ararwara. Ngo arwaye, madamu amujyana mu bitaro, ngo harara amajoro 3 gusa, ngo arapfa. Amaze gupfa, ngo abaganga baza kubwira wa mukobwa. Ayo ni amakuru y'inoka atariho ivumbi, ayo mpamvu abwira ni inkuru ni inoka. Muza mureka tuvuge amakuru y'inoka, ya tubabwire ibintu bibisi cyane, amakuru mabisi mabisi, honyi honyi, amakuru afatika atarayicuka. Ngo amaze gupfa, abaganga babwira wa mukobwa ngo: "Umugabo wawe yapfuye." Ngo arababwira ngo: "Nta kibazo," ngo mumpereze amasaha 12, ngo 12 ngo marane n'umubiri wiwe cyangwa umurambo wiwe. Nyuma y'amasaha 12 ngo muze mumushingure, ndabahanguye. Ngo baramubwira ngo twobimwangira, ngo yohahamuka, yo yohungabana, ngo tumwemerere. Araza gukora iki mu masaha 12 se, umugabo ko yapfuye? Bari batangiye kuvuga ngo ibyo twigize, ibyo abarokore bigize banajuwa. Uwo mukobwa ngo arapfukama, ngo abwire Imana ngo: "Wamana we," ngo "kuva mbayeho sindabona umuntu wapfuye wazutse, ariko gusa kandi singiye kugusaba ngo azuke kuko sindabona uwazutse," ngo ariko ngiye kugusaba ikintu kimwe gusa, ngo ngiye kukubaza ngo: "Ese ko naherutse utazubesha, ngo none ingeso yo kubesha wayitangiye ryari?" Haleluya! Ko naherutse utazubesha, igihe duherukana nawe ngo ntiwageze ubesha. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Astromelarie. N'Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Aravuga ngo: "Singiye kugusaba ngo umuzure kuko sindabona uwazutse, ariko ndakubaza unsubize, kandi nihaye amasaha 12, kandi ayo masaha 12 nutavuga, njyewe nawe haraca uwambaye. Ndagira ngo nkubaze ngo: si ingeso yo kubesha wayitangiye ryari? Kubesha byatangiye ryari ko naherutse utazubesha?" Isaha imwe irashira, iya kabiri irashira, iya gatatu, kugeza saa 4, saa 5, saa 6, ngo bigere ku isaha ya 12. Ariyo saha yahaye abaganga ngo agire cyangwa abone umugabo wiwe arahumuye, arareba ngo arebe, ngo abaze umudamu wiwe ngo: "Saha turi ni hehe?" Ngo aramubwira ngo: "Turi kwa muganga." Ngo: "Se byagenze gute?" Aramubwira ngo: "Wari wapfuye." Haleluya, Imana ishimwe! Hallelujah. Ngo araza ngo abwira abaganga ngo: "Nimuze mudusezerere." Baramubaza ngo: "Ese tugusezerere nande?" "Njyewe n'umugabo wanje." "Umugabo wawe wapfuye, tugusezere mwembi?" Aravuga ngo: "Nimuze murebe ibyo Imana yakoze." Haleluya, Imana ishimwe! Imirimo y'Imana irakomeye. Ni Imana iteye ubwoba, ni Imana nyamana, ni Imana itari bayari, ni Imana itari nyabingi, ni Imana itari nyangombe, ni Imana itari nyamurimba, ni Imana itari Dagoni. Treme de foria siroga. Tangula mnakilari vondre. Mbaraga z'Imana. Hallelujah. Muze mureka tubwire abantu Imana ikora ibifatika. Imana itari ya Shera. Imana itari Dagoni. Tita Imana osafe. itari nyamuririma. Mega Imana itari kimbirigiti. Costa kesofa. Haleluya! Hallelujah. Aravuga ngo: "Turatahana n'umugabo wanjye." Baravuga ngo: "Umuntu yabaye ndamudodoye, byarangiye." Ngo: "Nimuze tuje kureba." Bashorera n'abaganga umunani ngo bashike mu muryango, ngo basanga wa muhungu aricaye. Baravuga ngo: "Usigara inyuma kinge, dukizwe nayo twameze. Ni umuzimu, ni dayimoni. Twe turabona umuntu wapfuye wazutse. Uyu ni dayimoni, dukizwe n'amaguru." Amaze ngo habaho kwirukanka, barirukanka, barashendeka, bakaza bavuga ngo: "Usigara inyuma nuko urwiwe." Uwo dayimoni afata, bakaza bagira ngo ni dayimoni. Iyo Imana yakoze ibintu, iyo Imana yitamuruye, iyo Imana yagaragaye, abantu bazavuga ngo asa nibyo, abandi ngo sibyo, abandi ngo birasa nabyo. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana Formerariete. Mama yangu. Atosinimao na kivo. Akisema ndio, nani awezaye kupinga? Akisema atakubariki, ni nani atakayezuia? Kwani yeye ndiye mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, akisema atakubariki, akisema atakubariki, akisema atakubariki. Haleluya! Wewe lako ya basaka, nani atakayezuia? Imana yavuze ngo hari icyo ikora iwanyu. Haleluya. Imana yavuze ngo irakora iwanyu. Hallelujah. Imana yavuze ngo igushyize ku rutonde rw'abigendera. Esaliterto. Ninde mwene nde wayikoma mu kokora? Hallelujah. Ninde wayibuza ngo ireke Nawe. gukora iwanyu? Hallelujah, hallelujah. Mu izina rya Yesu, ninde wayibuza ati? Ninde wayibuza we? Ninde? Lombaya apera. Peta. Sika sika sika. Asofaka. Sika. Obrela. Abaganga barahunga. Yego. Barirukanka, bakizwa nayo bameze. Yego. Ngo wa muganga wamukurikiranye aragaruka, ngo aravuga ngo: "Madamu," ngo, "wanemera nkakubaza?" Aramubwira ngo: "Mbaza, nta kibazo." Aramubwira ngo: "Se wewe," ngo, "urimo undeba unyitegereza," ngo, "ko urabona ndi muzima?" Ngo: "Urabona nkiri muzima?" Uwo ni wa muganga wamukurikiranye. Iyo ibintu bihinduye isura, uwari umuganga azahinduka umurwayi, uwari umurwayi agahinduka muganga. Haleluya! Ila sila farme eto. Tangula. Birahinduka. Yego. Ibintu bihindura isura. Muganga w'igitangaza, dogiteri wa hariya muri Amerika, atangiye ahindutse umuturage, ariko arabaza umuturage ahinduka umurwayi. Malade. Akazabaza umuturage ngo: "Se wowe uhaye unkorera consultation, wowe wonkorera diagnostic," ngo, "se ko urabona ndi muzima?" Ibintu uzahinduye isura, niko biza bigenda mu izina rya Yesu. Hallelujah. Haleluya! Atukuke. Mana, izo ni imbaraga zawe. Hallelujah. Urahambaye, uri igitangaza. Ose verari grave. Imana ishimwe! Hallelujah. Tugiye kuganira amagambo ane muri iki gice baduhaye, nayo tugiye kuganira mu mwanya mutoya gira turangiza. Baratubwiye ngo tuzaganire kuba umukirisitu uhindutse, umukirisitu wahindutse. Gukizwa ni ikintu kimwe, guhinduka ni ikindi kintu kimwe, no guhamagarwa ari ikintu, no gukora ibyo wahamagariwe ari ikindi kintu. Tugiye kuganira ibintu bine, intambwe zine ziganisha ku kuba umukirisitu uhindutse, intambwe zine. Yavuze ngo: "Ntimwishushanye n'ab'iki gihe." Ab'iki gihe, nubwo muri iki gihe, ariko ntimwishushanye n'ab'iki gihe. Aravuga ngo: "Mugire imitima ihindutse." Nako kantu tugiye gucaho akarongo. Mugire imitima ihindutse. Si igitangaza yuko wowe umuvugabutumwa utarahindutse, si igitangaza kuba pasitori n'umunyamasengesho n'umuririmbyi utarahindutse, ndetse ni naho ruzingiye. Kumuza mubona twaheze mu buzima bwa kuchapa muguu, ubuzima bwo kwizengurukaho, nuko tutahindutse. Nico tuzise uko twabaye n'uru twabaye twapfuye, nuko tutahindutse. Niyo mpamvu tudatera intambwe imbere. Tugiye kuganira intambwe 4 ziganisha ku buzima buhindutse. Muri iki gihe dufite umubare mwinshi w'abavugabutumwa, ariko kandi nibwo dukeneye abavugabutumwa bahindutse. Muri iki gihe dufite umubare mwinshi w'abakozi b'Imana, ariko kandi nicyo gihe dukeneye, dufite ubukene bw'abagabo b'Imana, les hommes de Dieu. Dufite umubare mwinshi w'abavugabutumwa, ariko dukeneye abavugabutumwa bahindutse. Imana ishimwe. Atukuzwe. Tugende mu Balewi igice cya mbere. Abalewi igice cya mbere n'umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 17. Haravuga ngo Imana ibwira Mose, iramubwira ngo igihe kirageze cyo gutamba ibitambo. Muza muntambira ibitambo, ibitambo byo kubitwarira kugira ngo ibyaha byanyu bibabarirwe. Imana iramubwira ngo ibitambo, igihe cy'ibitambo kirageze. Iramubwira ngo ndakubwira ibintu 4 icyo gitambo kizaba gifite. Haleluya. Atukuzwe. Aramubwira ngo ijambo rya mbere, igitambo kizaza kiba ari igitambo cy'ibara rimwe, kizaza kiba ari igitambo kitagira inenge, kidafite amakore n'inyombya n'ibindi byose. Ngo muzoza mukigenzura iminsi 13, ngo nibigera ku munsi wa 14 ngo mugitambe igitambo. Ubundi igitambo ni ikintu gipfuye. Intambwe ya mbere kugira ngo tube mu buzima buhindutse, intambwe ya mbere kugira ngo tube abahindutse, abakristo bahindutse, nibo bazagira impact, nibo bazavuga ibintu, nibo bazahindura isi bahindutse. Nuko ijambo rya mbere nuko wemera ukaba igitambo, nuko wemera ukaba igitambo. Igitambo ni ikintu gipfuye, ikimazi mugani w'Abarundi. Nuko wemera ukaba igitambo, niyo ntambwe ya mbere iganisha mu kuba umukirisitu wahindutse. Igitambo, ubundi igitambo ni iki? Igitambo ni ikintu gipfuye. Igitambo ni ikintu gipfuye. Igitambo ni ikintu gipfuye. Ni igitambo, ni ikintu bazana ari kizima kigapfa, kigapfa. Biravuga ngo mu yandi magambo ngo tusabwa kuzana ibyifuzo byacu bikaba igitambo ku gicaniro cy'Uwiteka, amaze tugasigara duhangana no kumenya ubushake bw'Imana aribwo tugenderaho, butari ubushake bwacu. Igitambo, igihe cyose utaraba igitambo, nubwo uzoba umuririmbyi umeze gute, nubwo uzoba pasitori umeze gute, igihe cyose utaraba igitambo, utarabwira Imana ngo mbe igitambo, mbe igitambo imbere yawe ku gicaniro cy'Uwiteka, mbe umugore wahindutse igitambo, umupasitori wahindutse igitambo, umuririmbyi wahindutse igitambo, igihe cyose utaragera kuri uwo mwanya, ubuzima bwawe bwose buzaba buri barafu, ubuzima bwawe uzaba uparitse. Haleluya. Haleluya. Igitambo. Imana ishimwe. Haleluya. Tiwovuga ubutumwa, tiwoba umukozi w'Imana utarahinduka igitambo, utarahinduka igitambo. Igitambo mu yandi magambo ni ikintu gipfuye. Mu yandi magambo turasabwa kuba bapfuye, tuba intumbi. Haleluya. Ni gute umuntu azaba igitambo? Ni gute umuntu azaba intumbi? Wapfuye ku bwa Yesu, wapfuye ku bw'ibyaha. Ibyaha si byo bizapfa kuri twebwe, ni twebwe tuzapfa ku byaha. Imbere y'ibyaha uba umuntu wapfuye, imbere y'urugomo, imbere y'umujinya, uburakari, uba umuntu wapfuye. Uwapfuye, intumbi ntizirakara, intumbi ntigira inzigo, intumbi ntizinegurana, intumbi ntizigambana. Haleluya. Haleluya. Intumbi, uwapfuye ugapfa ku byaha, si byo bizapfa ku bwacu, nitwe tuzapfa ku byaha. Yesu, Bibiliya yatubwira ngo Yesu niwe sample, niwe échantillon ya mbere wabaye igitambo kizima kidafite inenge. Yesu yafashwe nijoro saa 6 z'ijoro, saa 7 yari yageze kera mu rukiko ahaye aburana. Bamujana kwa Kayafa, Kayafa aravuga ngo nta cyaha mubonyeho. Bamujana kwa Pilato, Pilato nawe aravuga ngo nta cyaha mubonyeho. Bamujana kwa Herode, Herode nawe aravuga ngo nta cyaha. Herode amugarurira kandi Pilato, Pilato arakaraba aravuga ngo nta cyaha namubonyeho. Igitambo nta cyaha gifite kuko ni ikintu cyapfuye. Igitambo ntugishakira mu rugambo, kuko yarapfuye, ibyo yabipfuyeho. Tugishakira mu mujinya, umujinya yawupfuyeho, kuko ni intumbi, intumbi yarapfuye. Intumbi si nzima, wapfuye haza akora ibyaha. Yesu agaragara, Yesu arahindagurwa, Yesu baramureba aspects zose, Yesu ahinduka igitambo, Yesu arapfa. Haleluya! Intambwe ya kabiri iganisha ku kugira ubuzima buhindutse, ukaba umukristo wahindutse, nuko wemera gucoshwa, nuko wemera gucoshwa. Imana yari yarabwiye Mose, iramubwira ngo icyo gitambo nimumara kubona kidafite inenge, ngo muzakibage, kandi ngo nimumara kukibaga, ngo muzagicoce, ngo muzagicoce, ngo ntihagire n'imitsi n'imwe isigara idacocwe. Ikibazo dufite, itorero rifite muri iyi minsi, dufite abakristo batacocwe, dufite abakristo basigaranye imitsi idacocwe, dufite abakristo basigaranye imitsi, imitsi y'amaso, imitsi yo kureba, imitsi y'umujinya, imitsi yo gukunda ifaranga. Bibiri iratubwira ngo umugabo umwe yigera abwira Yesu, ngo aramubwira ngo: "Nkore iki kugira ngo nzarage ubugingo buhoraho?" Ngo Yesu aramubwira ngo: "Se amategeko yose warayubahirije?" Aramubwira ngo: "Nimeyashika tangu utoto wangu." Aramubwira ngo: "Ugende ukundisha Imana n'umutima wawe n'ubwenge n'imbaraga zawe n'ubutunzi bwawe." Aravuga ngo: "Ibyo byose narabikoze." Aravuga ngo: "Ukunde iso na nyoko." Aravuga ngo: "Narabikoze." "Ukunde inshuti zawe." Aravuga ngo: "Narabikoze." Yesu aramubwira ngo: "Ngaho ugende ugurisha ibintu byawe utunze, hanyuma ngo uzabihereze abakene." Umugabo washakaga ubwami bw'Imana, ariko wari warasigaranye umunsi w'ubutunzi. Yesu ngo akoze ku butunzi bwiwe, uwo mugabo ngo ararakara, aragenda, ngo yagiye atamusezeye. Haleluya! Birasaba kucocwa, wa mugore ucocwe. Hari abantu benshi umurimo w'Imana waradindiye kubera abantu batacocwe, kubera abantu batacocwe. Hari imitsi imwe n'imwe yasigaye, abantu bakaba mu murimo w'Imana bakigira agahayo. Hari imitsi y'agahayo yasigaye, hari imitsi y'ubutunzi, hari imitsi y'amaso. Bibiliya iratubwira ngo Samusoni wagiraga za mbaraga zose, Samusoni wari igitangaza, ariko Samusoni yari yarasigaranye imitsi y'amaso yo kureba, imitsi yo kwifuza. Bibiliya iratubwira ngo Samusoni amanuka hariya mu Bacamanza igice cya 14 n'umurongo wa mbere. Samusoni ngo aramanuka i Timuna, ngo abona ngo umukobwa umwe mu bakobwa b'Abafilisitiya, ngo aramwifuza, ngo aramurambagiza, asaba ababyeyi be kuja kumubariza. Hari abantu basigaranye imitsi idacocwa, abo nibo bateje ikibazo mu murimo w'Imana. Hari rimwe na rimwe za ntangari iyo tuvuga ngo abantu batugatiye, rimwe na rimwe tutagira ibyishimo, twagira gute ngo abantu batugatiye? Nta batugatiye, abatugatiye n'abo turi kumwe batacocwe. Haleluya! Atukuzwe. N'abo batugatiye, n'abo bagatiye umurimo w'Imana, ni abari muri twebwe batacocwe, ni abafite imitsi itaracocwe, ni abasigaranye imitsi itaracocwe. Abo nibo batugatiye, nibo batubuza amahoro, nibo batubuza kwishima, nibo batubuza umunezero. Nta barozi b'abandi, abatugatiye ni abataracocwe. Haleluya! Haleluya. Turimo abakozi b'Imana batacocwe, batacocwe pe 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 pe. Nigeze ngera ahantu umunsi umwe, nari ngiye mu ivugabutumwa, umupasiteri wari wanjyanye ngo dushike ntangire kuvuga ubutumwa, umukobwa umwe wari mu iteraniro mbona arafashwe, agize ikibazo, naho ngo aza arwara, yikubita hasi, hanyuma bamujyana muri biro ya pasiteri. Ndangije kuvuga ubutumwa, uwo mukobwa arahembuka, abwira pasiteri ngo: "Nkeneye kuramutsa uriya muvugabutumwa." Pasiteri ashaka kumwimira, ndamubwira ngo: "Ureke, urekase, murekase tubonane." Wa mukobwa ngo aje kunyegera, yari afite agasakoshi, aje kukantera, yikubita hasi. Ndamwegera, ngo mare kumwegera mwunamaho, mukozaho ibiganza byacu, ndamubwira ngo: "Wa mukobwa we, dayimoni yaguteye yaturutse hehe?" Arasubiza ngo: "Dayimoni ngo twaturutse i Bukavu, ngo ipanzi." "Mwari ko muja hehe?" Ngo: "Twari ko tuja Tanzania." "None mwahuye n'uyu mukobwa gute?" Baravuga ngo: "Nuko twageze hano ngo i Butare ingoma, ngo tubona ngo uyu mukobwa ngo ni inzu irimo ivumbi, ni inzu yanduye, ni inzu, ngo turavuga ngo reka dukore escale hano." Ndamubwira ngo: "Mu izina rya Yesu, muragenda, murataha uyu mugoroba." Pasiteri abona urugamba rwakomeye, njyewe na wa mukobwa. Wa mukobwa atangira kuvuga Igifaransa n'Icyongereza, ntiyakavuga Icyongereza, Igifaransa n'Igiswahili n'Ilingala. Pasiteri nawe ngo abone ko ibintu byakomeye, nawe araza amwunamaho, amukoraho, aravuga ngo: "Dayimoni wateye uyu mukobwa." Abadayimoni baravuga ngo: "Dayimoni ni nyoko." Niko basubije. Ngo: "Si iminsi yose tubana nawe, ngo niki wakoze?" Ngo: "Ubonye uyu mukozi w'Imana ngo aje, ngo n'imbaraga afite, ngo kurazitwikiramo." Abadayimoni baza abagabo batacocwe, abadayimoni baza abapasiteri batacocwe. Haleluya! Atukuzwe. Imana ishimwe. Abataracocwe bazamenyekana. Bamamubwira ngo: "Dayimoni ni nyoko." Kandi baramubwira ngo: "Iminsi tumaranye hano nawe, ngo niki wakoze?" Nk'uko tubana nawe, yari umukristo wiwe, ko tubana nawe, niki wakoze? Abakozi b'Imana batacocwe, bakina mama batacocwe. Ariko iyo wacocwe uzuhinduka. Haleluya! Haleluya. Atukuzwe. Imana ishimwe. Iyo wacocwe neza cyane, abazimu barabimenya mu izina rya Yesu. Yego. Iyo wacocwe, abadayimoni barabimenya mu izina rya Yesu. Yego. Reka. Iyo wacocwe, ikirere kirabimenya mu izina rya Yesu. Haleluya! Arefo. Lekosa ya Prime etande rabasakaya la nation. lembo ya mbangataya. Faka faka. Iyo uri umukozi w'Imana wacocwe, abadayimoni sisi turinda kubibwira, tuzobazanaho curriculum, tubazanaho CV, tubazanaho umwirondoro. Iyo wacocwe, tuzawirirwa ubabwira amatayu n'imisitari na za concert n'amahuduma wabayemo. Baza babyibwiriza bonyine gusa, uzubakoraho bagakizwa n'ayo bameze mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya! Atukuzwe. Igituma umurimo w'Imana udindiye, igituma za minisiteri zidindiye, igituma ibibazo bihari, igituma abantu barwana bagafatana ku mashati, si abarozi babiteye, si nabo batugatiye. Nimba uzi unagenda tutahana umunezero, ntabwo ari bo, nuko twataramanye n'abataracocwe, nuko twabanye n'abataracocwe. Ndio. Bwira Imana ngo uncoshe. Haleluya! Sema. Umuririmbyi yaravuze ngo: "Yaba wishimiraga ibitambo, mba mbiguhaye umwami." Ngo: "Ariko ibitambo uza wishimira, ngo ni imitima imeze gute?" Ni imitima imenetse. Haleluya! Haleluya. Bwira Imana ngo umene lekosa yarabasakaya. Coshwa, coshwa, coshwa! Yego. Reba iminsi yasigaye itaracocwa. Reba ako gahayo ugira tikacoshwe. Reba uwo mutima mubi, reba ubwo burakari, reba uko gukunda ibintu, reba ayo maso. Haleluya! Haleluya. Intambwe ya gatatu iganisha ku bukirisitu buhindutse, kuba umuntu uhindutse. Twavuze icya mbere ko ari ukwemera ukaba igitambo. Yego. Igitambo kitagira inenge, igitambo cyapfuye. Uwapfuye ntazagira irari, uwapfuye ntazagira umujinya. Uwapfuye, ese biriya uzi ubibona ute? Warapfuye kuri uzi uvuga ngo kanaka ngo azandakaza, kanaka ngo iyo agize gutya, uzi ubimenya gute kandi warapfuye? Umuntu wapfuye, kandi wowe uvuga ngo wabambanywe na Kristo, wowe uri hariya, iby'isi nabyo bikabambwa kuri wowe. None mwahuriye hehe nabyo? Muza muhurira he nabyo kandi ubambwe hariya, nabyo bibambwe hariya? Warabibambweho, nabyo byarabambwe kuri wowe. None mwahuriye hehe? None uzi ubibonera hehe? Yego. Biragaragara ko tuba utapfuye. Pfa mu izina rya Mu Yesu! izina rya Yesu. Pfa! Mu izina Pfa! rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Vola garmela. Haleluya! Haleluya. Intambwe ya gatatu. Ijambo rya mbere ni ukwemera ukaba igitambo. Icya kabiri ni ukubura umuntu wacocwe, ukemera Umwuka Wera akagucoca, akagucoca, akakumaraho neza neza ya mashagaga, bwa bukana, bwa burakari, kujya wari ubaye, kujya uza uvuga ngo: "Njyewe ni uku nteye." Ah, ah, iyo ugiteye gutyo uracabona, uracari maso. Iyo ukimenya ngo: "Njyewe ni uku meze," ngo njyewe nzira gusa ngo utunga agatoki, igituma uzubona uwagutunze agatoki nuko utapfuye. Urabona wasigaranye amaso yo kubona, uzubona bagutunga agatoki, uzubona bakurakaza, ntiwapfuye kandi ntiwacocwe. Icya gatatu ngo ni ukwemera ugasha. Niko Imana yari yarabwiye Mose, iramubwira ngo: "Icyo gitambo nikimara kutagira inenge, mukagicoca iminsi yose ikashira, ngo muzagitwike ngo gishe." Haleluya! Mu murimo w'Imana turi kumwe n'abantu batahiye mu murimo w'Imana. Niyo mpamvu misukosuko na zoroba, niyo mpamvu changamoto, niyo mpamvu heka heka, niyo mpamvu utubazo, niyo mpamvu hehe, nuko turi kumwe n'abantu batahiye, ntibemeye ngo bashe. Muri aravuze ngo: "Mvugutira kandi uncure inkamba." Zimvemo, umpindure icuma cyawe, uhora ukoresha. Umukirisitu wahiye, wo mu rusengero wahiye, akaba muri karitsiye yarahiye, akaba muri korali yarahiye, akaba umucuruzi yarahiye, ngo icyo uzamumenyeraho ngiki ngiye kukibabwira. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Byakozwe n'Intumwa ibice 16, bivuga ukuntu Pawulo akagenda avuga ubutumwa, ngo ageze ahantu ngo basanga umukobwa wari waratewe na dayimoni, ngo wageze wungukira basebuja, ngo apfuye kubakubita amaso, nta bindi yababajije, ngo yapfuye kubabona gusa, ngo aravuga ngo aba ni abakozi b'Imana. Haleluya! Tukuzwe. Ntibavuze ubuhamya, ntibavuze abadayimoni birukanye, ntibavuze ibindi n'ibindi, ntibavuze ibindi, nta myirondoro. Apfuye kubabona gusa, kuko bari barahiye, ngo yama babona. Abadayimoni bazakumenya ko wahiye. Imana ishimwe! Hallelujah. Umucuzi aba baza bacura ibyuma, baza bavuba bagakoramwo, bagatwika ibyuma, bigakorwamo imihoro, amasekuru, amasuka n'amashenye, amashoka n'ibindi byose n'imipanga. Baramubajije ngo: "Se iyo uhaye uvuba, iyo watwitse icuma, n'iryari uza umenya ko cahiye, ukamenya ko kiri tayari, covamwo isuka, covamwo ishoka, covamwo umupanga, covamwo umuhoro?" Arasubiza ngo: "Ni igihe iyo nakivubye, nagitwitse cyane, amaze ngo nagihonda, ngo naza nkireba, ngo nkakibonamo ifoto yanje, ngo icyo ni cyo gihe nzamenya ko cyahiye." Umukirisitu wahiye neza, iyo umurebye uza umubonamo Yesu. Haleluya! Haleluya. Imana ishimwe! Atukuzwe. Umukirisitu wahiye neza, ikizakumenyesha ko umukirisitu yahiye, pasite, ni igihe uzamureba tumubonamo umurara, tumubonamo ubwoko, tumubonamo aho akomoka, tumubonamo amateka, ukamubonamo Yesu. Haleluya! Haleluya. Ifoto ya Yesu. Iyo umuntu akurebye akubonamo iki? Warahiye, eh? Nimuntu akikureba akamakubona aho uvuka n'aho ukomoka, agahayo k'iwanyu, kamakubonamo umujinya w'iwanyu, kakubonamo amateka y'iwanyu, nuko utahiye, ntiwahiye, warapfubye, warapfubye, ntiwahiye. Nibakubonamo uyu nguyu, warapfubye. Nibakubonamo kiranga w'abaki n'abaki, warapfubye, wagiraga umujinya n'ibindi, warapfubye, ntiwahiye. Ariko umukirisitu wahiye neza, numwitegereza, numureba neza, uzamubonamo Yesu. Haleluya! Atukuzwe. Ni Yesu gusa, ni ifoto ya Yesu. Adovalagra. Haleluya! Atukuke. Kuba igitambo, gucoshwa, gushya. Tugiye ku ntambwe ya kane, ariyo turangirizaho muri iri jambo batubwiye ngo tuganire, yo kuvuga ngo tuba abakirisitu babaye transformé, abakirisitu bahindutse. Aravuga ngo ibyo byose nibimara kuba, nimumara gutwika icyo gitambo, ngo kizatanga impumuro. Icya kane ni uko waba impumuro, ni uko wahumurira muri karitsiye, ni uko amakuru yawe, ni uko impumuro yawe yamenyekana. Haleluya! Imana ishimwe! Hallelujah. Muri iyi minsi ishize, 2021, mu kwezi kwa 11, tariki ya 13, 2021, mu kwezi kwa 11, tariki ya 13, bwacaga ari 14, nari mu mujyi wa Kansas. Nijoro ndyamye saa 8, mbona umuntu araje yinjira mu cyumba, arambwira ngo: "Ese ngo umbwire abantu batanu uzitekereza ko bazaja mu ijuru, ngo mbwire abantu batanu uzitekereza ko bazaja mu ijuru." Nari njyana, ndamubwira ngo: "Sinabamenya mwana, kuko sindi Imana ngo ndamenya imitima y'abantu." Arambwira ngo: "Ariko upfe gufora gusa." Ndamubwira ngo: "Sinabimenya." Mbona ko anyereka umuntu umwe, anyereka umugore, mubona bene aha mu irugu ryiwe, mbona yicaranye n'umugabo n'umwana wiwe. Ndamubaza ngo: "Ese ushatse kuvuga ko bariya bazaja mu ijuru?" Arambwira ngo: "Bazaja mu ijuru." Haleluya! Haleluya. Imana ishimwe! Amen. Nyuma yabwo aragenda, ngo amara arambwira ngo: "Usigare utekereza abandi babiri." Ndamubwira ngo: "Sinabamenya." Ndamubwira ngo: "Rwose sinabamenya, ni wowe Mana ibazi." Aragaruka kandi, ngo agaruka anyereka abandi babiri, ngo amara araririmba. Andirimbira ivuga ngo: "Ninapenda sana kuwa pale juu, kwa milele nitamwona Bwana Yesu." Mfite ibyiringiro byo kuzaja mu ijuru. Haleluya. Atukuzwe. Baravuga ngo muri uwo murwa umutima uzaruhuka, ngo ubukene n'imibabaro bizaba byashize, ngo ntabwo n'ibyago bizongera kubayo, ngo kuko tuzaba twamaze kugera muri Yerusalemu. Ngo nifuza cyane kuzaba mu ijuru, ngo nzahora ndeba Umwami iteka ryose. Nifuza cyane kuzaba mu ijuru. Haleluya. Atukuzwe. Ijuru rirahari, ijuru ryaratanduwe, ijuru tuzarijamwo, ijuru tuzaritaha, ijuru ni amakuru y'impamo. Haleluya. Hallelujah. Imana ishimwe, ijuru rirahari. Obra des Averiye. Mperutse gusoma inkuru z'umuhungu umwe iwabo California. California naho ntuye ni isaha 1:15 ku ndege. Uwo muhungu yitwa Percy Colette. Nyina ngo yapfuye afite imyaka 5. Hanyuma ngo bukeye abaza se, aramubaza ngo: "Se mama yagiye hehe?" Ko murambona cyangwa nje hejuru? Abaza nyina ngo: "Se mama wanje yagiye hehe, ko ntaza mbona mama?" Ise ngo aramubwira ngo: "Mama wawe yapfuye ufite imyaka 5." Aramubwira ngo: "Se yagiye hehe?" Aramubwira ngo: "Yagiye mu ijuru." Ko ndababwira ko ijuru ari amakuru y'inoka, ni amakuru y'impamo. Ndiyo. Abera bazaritaha, bazaja mu ijuru. Hallelujah. Mbabwiye nabo yaneretse batanu bazaja mu ijuru bari hano ku isi, bari hano ku isi, ni bagenzi banyu. Abaza nyina ngo: "Se mama no," abaza se ngo: "Se none mama aho yagiye, ngo namusanga, namubona?" Ise ngo aramubwira ngo: "Keretse gusa ibanga ry'Imana, imbaraga z'Imana," ngo: "Je simbizi ko byakunda." Aravuga ngo: "Ngiye gusenga, ngiye gukora amasengesho, kandi ngo ayo masengesho nzakora ibyifuzo bibiri. Irya mbere, ngo ngiye gusaba ngo Imana ngo umunsi umwe izontembereze mu ijuru, ngo nzaje kubona mama wanje wapfuye." Haleluya. Hallelujah. Atukuzwe. Icya kabiri, ngo ngiye gusaba Imana ngo izampe kwiga amashuri y'ikiganga, nzabe dogiteri. Ibyo byifuzo bibiri ngo aje kubisengera. Abandi baza basenga maombi ya Kongo wa milima, abandi bagasenga maombi ya hatari, abandi bagasenga maombi ya kupasua anga. Gusenga ni ukwihambiraho igisasu, ukavuga ngo biroze bishambuke, Bishambuke. ukavuga ngo oye koya eya. Gusenga no kwitera icumu, ukavuga ngo ubye Mana ubikore cyangwa mfe, ni ukurahira ubugingo bwawe, ni ukwigerezaho. Haleluya. Hallelujah. Atukuzwe. Umuhungu utarigeze abona n'umunsi n'umwe hari uwagiye mu ijuru, ariko aravuga ngo: "Njyewe ngiye kubwira Imana izabikore, nimba itarabikorera n'abandi ariko izabikore ku bwanje." Hallelujah. Gusenga ni ukuboko kunyega, n'imbaraga zinyeganyeza ukuboko kw'Imana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Aravuga ngo: "Uzabikora cyangwa unice mama yangu tika loba yanga sakaya Azove loba la saya." carme des overe. Mungu ni Mungu sakombie nongo Asante. lekoya la basaya. Atome largo. Imana ishimwe. Hallelujah. Dusenga Imana igira amaboko, Yego. n'Imana izikora, iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Bigakomera. Haleluya. Hallelujah. Ngo irinde ijambo ryayo, ngo n'Imana itameze nk'abantu mu mivugire no mu mikorere, Yego. kuko iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Iyo ivuze ntawayikoma mu nkokora, iyo ikinze ntawakingura, iyo ikinguye ntawakinga. N'Imana itajegajega, n'Imana iba mu mbaraga zayo, n'Imana itanyeganyezwa, Hallelujah. n'Imana idahungabana, Hallelujah. n'Imana ifite imbaraga zihagije. Haleluya. N'Imana ibera hose icyarimwe, n'Imana izi byose, n'Imana ishobora byose, Yego. n'Imana idahinduka. Yego. Percy Colette aravuga ngo: "Biroze bishambuke, Yego. umunsi umwe uzantembereza, nzaje kubona mama wapfuye." Haye nihuta, umunsi umwe ngo agize gutya, kandi ayo makuru yarabaye, ni uwa hariya California, Percy Colette. Nushaka uze kunyegera, ndakwereka link aho usoma inkuru ziwe, ni amakuru yabaye. Hallelujah. Umunsi umwe ngo abona igare rije imbere yiwe, ngo gipointe imbere yiwe, ngo baramubwira ngo: "Injira muri iri gare," ngo: "Icyifuzo wasengeye cyo kubona mama wawe wapfuye," ngo: "Umwanya wacu urageze, kirasubijwe." Ngo yinjira mu igare, ngo amaze ngo baraguruka. Yaravuze ngo: "Twaragurutse," ngo "twirukanka," ngo "amasaha 6," ngo "ku muvuduko uteye ubwoba ntarabona." Yaravuze ngo: "C'est à une vitesse gigantesque," ngo "tugenda ku muvuduko ntarabona udasanzwe." Ngo turagenda, ngo tugeze ahantu, ngo marayika aravuga ngo: "Tugeze mu ijuru." Aravuga ngo: "La première personne qui est venue me recevoir, me rencontrer," ngo "c'est ma mère qui est décédée quand j'avais 5 ans." Hallelujah. Aravuga ngo: "Umuntu wa mbere waje kumusanganira tugeze mu bwami bwo mu ijuru," ngo "ni mama wanje urya," ngo "wapfuye igihe nari mfite imyaka 5." Yego. Ngo nyina aramubwira ngo: "Percy Colette," ngo "wapfuye cyangwa uri muzima?" Aramubwira ngo: "Simbizi," ngo "nabonye igare gusa rivuga ngo suze twinjire tugende," ngo "ariko nari narasabye Imana yo kuzoza kukureba." Aravuga ngo ni wowe. Aramubwira ngo ngwino tuye kubyina, ngo duceze, ngo dutambire Imana. Ngo baririmbe indirimbo ivuga ngo mwami Imana yacu, ngo waduhaye agakiza ku buntu. Hallelujah. Haleluya! Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. Reka mbabwire, marayika ngo amwereka ahantu icumba Imana izakiramo umugeni wayo, ari wowe nje nawe. Ngo asanga intebe nziza, salle de réception, aho Yesu azakirira umugeni wiwe yakoye, ari wowe nanje. Imana ishimwe. Hallelujah. Ngo aramubwira ngo se ngo ba nyiri iki cyumba ni bande? Aravuga ngo ni abari mu isi. Ngo se none abagikorewe ngo bazaza ryari? Aramubwira ngo buri muntu wese wo ku isi, ngo iyo icyumba ciwe camaze kuzura, ngo uwo ntaza arara mu isi. Aravuga ngo même une simple grippe peut l'emporter, ngo habe na grippe gusa ntoya gusa ngo izimujana, kuko ngo icyumba ciwe camaze kuzura. Aramubwira ngo ngwino nkwereka aho abamarayika bahaye badoda amakanzu tuzambara. Aravuga ngo yanyereka, arabereka ko baradoda amakanzu. Aravuga ngo se ababa badoderwa ni bande? Ngo nabo mu isi. Ngo se bagiye kubapima? Aravuga ngo ubwo ni ubwenge bw'Imana. Marayika aramubwira ngo ngaho tora ikanzu rimwe gusa, ngo amaze wigere urebe. Ngo ararifata, araryambara. Ngo aravuga cyane, aramiriza. Ngo aravuga ngo se baje ryari kumpima, ko mbona ari jewe baridodeye? Marayika aramubwira ngo ubwo ni ubwenge bw'Imana, ibyo ntiwabimenya, birakurenze, iyo ni métaphysique y'Imana. Aravuga ngo ambara irindi rya kabiri, najya araritora, araryambara. Aravuga ngo iri noneho ni njyewe baridodeye, mbese ko ntababonye baza kumpima? Marayika aramubwira ngo ubwo ni ubwenge bw'Imana. Haleluya! Ubwo ni ubwenge bw'Imana. Ndio. Aramubwira ngo iyo ni imibare y'Imana, Yego. ngo iyo ni métaphysique y'Imana. Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. Umunsi wo kumanuka, reka mbabwire umunsi wo kumanuka. Yamaze iminsi 5 n'igice cy'umunsi mu ijuru, yaratemberejwe mu ijuru. Umunsi wo kumanuka, aravuga ngo marayika aramubwira ngo ibyo wasabaga warabibonye, ngo tugiye kumanuka. Aramubwira ngo sinsubirayo. Undi aramubwira ngo urasubirayo. Undi aravuga ngo sinsubirayo. Undi aravuga ngo urasubirayo, ibyo wasabye gusa kwari kubona mama wawe, none wamubonye, ikindi ushaka niki? Aramubwira ngo nkeneye kwibera muri ubu bwiza bwo mu ijuru. Aravuga ngo igihe cyawe ntikiragera. Amaze ngo baramanuka ku mbaraga. Ngo bageze mu nzira, ngo bahura n'irindi gare rizamutse rigiye mu ijuru. Ngo ryari ririmo abakobwa babiri. Ngo abakobwa babiri bari bakoreye impanuka muri Los Angeles, umurwa mukuru wa California. Abakobwa babiri bavukana. Yaravuze ngo umwe yari afite umusatsi w'umukara, undi yari afite umusatsi w'igitare. Ngo abakobwa bari bazamutse babana na Persicolete muri quartier imwe. Amaze ngo abakobwa baravuga ngo Persicolete, ngo babwira marayika ngo uriya muhungu turabana, turamuzi, ngo wohagarara tukamutuma imuhira, ngo amagare yombi arahagarara, ngo uhagarare. Ngo baramubwira ngo ba bakobwa ngo baramubwira ngo Persikole, ngo twakumenye, turakuzi, inkuru w'iwacu, ngo twakoze impanuka i California. Ndarangije. Ariko rero ngo icyo tugiye kugutuma gusa twebwe, ngo turagiye mu ijuru, ngo dusize papa na mama bahaye barira, ngo ariko batubwirire gusa ijambo rimwe, ngo babwire ngo abakobwa banyu ntibaraye mu nzira, ngo barara bashitse mu ijuru. Hallelujah. Haleluya! Imana ishimwe. Tasope. Grime e farmelaria trotala. Hallelujah. Mama yangu. Yego. Abakobwa banyu Ntituzarara mu ngo tubwire papa na Yego. mama ngo abakobwa banyu ntibarara mu nzira, Ntibarara. ngo nta escale bakora, Yego. ngo turarara dushitse mu Yego. ijuru, turarara tugeze mu bwami, turarara tugeze mu gihugu, turarara tugeze muri Yerusalemu, turabona Yesu, turabona na nyoko wapfuye mu Hallelujah. izina rya Yesu. Hallelujah. Barara mu nzira. Hallelujah. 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 Tuzagenda mu ijuru. Yego. Tuzaja mu ijuru. Hallelujah. Umuririmbyi yagize projet, umuririmbyi yagize umushinga, yaravuze ngo nzaja kwikubita imbere, ngo ninkubona mu ijuru, Yego. ngo wowe mwami uruta abandi bami bose, ngo azava ngo nindebe ubwiza bwawe bwo mu ijuru, ngo zahora ndirimba iki ngiki, ngo nzahora mvuga ngo se mwami, ngo niki cyakunkundishije? Niyo projet yagize: nzaza nkubaza ngo niki cyakunkundishije. Nimbona ngeze mu ijuru, nzaza nkubaza ngo niki wahereyeho, nzakubaza ngo niki wanciye, Imana ishimwe nzakubaza cyane. ngo washingiye kuki. Hallelujah, Niyo projet hallelujah, umuririmbyi yagize. hallelujah, hallelujah. Ijuru rirahari, ubwami burahari, Yerusalemu irahari, igihugu kirahari. Abera bazagitaha, abera bazakijamwo, abagiteguriwe bazakijamwo. Yego. Haleluya! Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. Hallelujah. Solero gaza. Aona firigame nario. Lungu ya sivini garvano. Nonga nonga ya shem nangila yesa. Tausumar gaina finoze. Abazataha muri icyo gihugu ni abemeye kuba igitambo. Yego. Icya kabiri, bemera no gucocwa. Yego. Icya gatatu, bemera gusha. Icya kabiri, ngo bemera yuko impumuro yabo Yego. ngo igera hirya, Yego. igera no hino. Izana ubugingo. Impumuro yawe, turi impumuro nziza ku bakizwa ndetse no ku badakizwa. Yerusalemu irahari. Perisikorete ngo aragaruka. Ngo agarutse, ngo asanga avuga amakuru y'urugendo rwe. Ngo avuga n'amakuru y'aba bakobwa bahuye mu nzira nawe, ngo bagiye mu ijuru. Bamubwiye ngo: "Tubwire papa na mama ko tutaraye mu isi, ko tutaraye mu nzira, ngo kandi twasize bahaye barira cyane." Ngo avuga ayo makuru, ngo baramubwira ngo: "Dore turi ku kiriyo." Nyina ngo yumve amakuru y'uko abakobwa be bataraye mu nzira, ngo arasimbuka, ngo avuze induru, ngo arishima. Ngo baramubwira ngo: "Dore tugiye ku maziko yabo." Nawe ngo agenda ku maziko yabo, ariko we afite amakuru y'inoka aho yababwira ngo: "Abakobwa twahuye, aba ngaba muhamubona ari imirambo, ariko twahuye kera bamaze kugera mu gihugu cyo mu ijuru aho mama wanje ari." Imana ihabwa icubahiro. Hallelujah. Yesu atugiriye neza. Abazaja mu ijuru ni abahindutse. Imana ibahindure mu bakristo bahindutse kandi mugirira neza. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ahimidiwe Mungu wa Israeli.